anakaribia Kiluku kwa sababu amekamata mlima Kabambi ya Kagano na ana progresse vers Bitonga. Akiprogresse vers Bitonga, hapo ni kusema ya kwamba anaenda kukata barabara Minova Sake. Regrete sana, tunaregrete sana na tunawapasha wakuu viongozi watuambie kwa kweli. Grupe munisaidie, munitumie hiyo audio magrupe zengine. Tunaambia wakuu viongozi watuambie kwa kweli kama balishaka ujisha Nord Kivu au muntu ushaka kugize. Nabo rero rwariro murimo rwara mu bagushaka niba yaraje indege, niba yaraje n'imodoka, niba yaraje n'ubwato. Rwara mu buzana. Bari rumuherekeje. Eh ngo buriya utega tagisi narwo rugatega mamuri kumwe. Narwo rutegere, niwe narutegere. Passport yawe ni buteresheje narwo rwari muri passport ya rwicayemo. Ariko bakamugezaho ruzakunigira. Kuri uno mugabo hari kibazo zo kukubaza, ubu utekereza igisubizo zo kuma. Ndaza kukubaza cyo kimwe nabandi ba ofisiye, ari umuntu umwe nawoze mbona avuga ko aba bantu badakwiye kuririrwa. Wenda urumva uraza gusanga gute kandi ari abasirikare. Imiryango yayo nigomba kurira ariko kuvuga ngo abantu muri rusange ngo bajya kubarira. Abangaba n'abasirikare. Nabaye bayishye. None we aje kurasa amashaza. Ngara amazi mishye bazaniye mu bintu twa cyangwa azaniye abo bari kurwana. Abazaniye nabo igisasu. Uwasanga nawe harabo yakomeje. Niba yari umurwanyi urahari hari benshi nawe yisasiye. Cyane. Ariko muri opinion yanjye. Nayo kubwiye keshi kuva kera. M23 sakera ubaya irahakeneye. Ihakeneye ite rero. Uburyo yakeneyemo ihakeneye nk'ahantu igomba gufunga umunwa abantu baza kwitegura. Ukora kunda n'umuntu. Cyane. Inda yo yayikozeho ugera isigaje umuntu. Isigaje ku munwa. Urumva yamaze kugera mu ijosi. Isigaje kugera ku munwa igafunga aho bakura umutamiro. Ndiye tubasuhuze kandi tubayikaze inshuti bakunzi ba Bwiza TV aho muherereye ahariho hose mu bice bitandukanye bigize inosi. Turabasuhuje kandi tubaye ikaze, tubaye ikaze mu kiganiro isanzure cyo ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri 2024. Itariki irimo kabiri nyinshi cyane. Ikiganiro mugiye kukibanamo nanjye niyo Nsenga Shadrack nkafatanya nande Meki Kayiranga. Waramutse mbese. Waramutse. Umeze mute? Tumeze flash turashima Imana kuri uyu munsi wa mugane wa itariki ya kabiri z'ukwa kabiri 2024. Kane harimo kabiri enye zose mu itariki uyanditse. So ubwo rero ngo hayikaze kuri iki kiganiro cyo muri iki kiganiro nagari kuri iki kiganiro twe kujya twica ikinyarwanda tubyumva. So hayikaze muri iki kiganiro cyo kuwa gatanu, wa gatanu ubwo abari umunsi abantu benshi bagiye kujya muri weekend. Twifurize abantu kuza kugira weekend nziza. Umunsi w'umukara Black Friday. Black Friday, what does it mean? Hari abayita Black Friday kubera bahuye n'ibibazo, hari n'abayita Black Friday kuko bashobora guteza ibyabo. Wazungu muri Amerika urebe ushobora kuza gusanga hari n'abakubwira ati Black Friday nk'isoko runaka barimo bateza. Umva bari nk'umunsi wo kwaya. Noneho hari abandi noneho bavuga ati eba Black Friday kubera ko hakuna chakula, hakuna kingine, hakuna maji, hakuna pesa. So akaba n'abavuga bati ni Black Friday kubera ko ngiye kurangiza muri gereza. Ana bwa ati Black Friday kubera ko ndi mu bitaro. Ana bwa ati Black Friday kubera ko depending ni nokora nyine biterwa n'impamvu. Iyo bigeze kuri Friday abantu bareba cyane ku ma situation. Abantu benshi bawishyiramo nk'umunsi wa nyuma uguheruka icyumweru. Niyo mpamvu bavuga bati ugomba kurangiza ufite imigisha, ufite cash, ufite buri kimwe cyose, ubuzima bumeze neza. So iyo bitarangiye rero bimeze gutyo bavuga ati this is Black Friday. Barawanga benshi, ari abantu bawanga. Kana nanye ndi mubata gukunda rwose. Bisho. Ariko nanye ibyo nige kugira mukanye nanye yize kubona rwose ko ntajya mbyemera. Burya nigize umukristo rimwe na rimwe ari igiye ibintu bimwe na bimwe njya. Bigize. Narikijijwe da. Nemeje ko ndi umukristo nakijijwe. Nawe wanze rero biturutse kuri ibyo hari ikintu bita ngo ni horoscope urakize. Nararebye mbona kiri kunyereka ko amatariki navutseho ngiyo bigeze kuwa gatanu ngo haba harimo ibyago byinshi. Rimwe na rimwe mbyishyizemo biranaba kandi koko. Nkajya mbona Friday ngo kuva Friday kugeza Monday
ngomba ngomba kwitonda ngomba ndi mu maza bifi icyo giye nkibyemera nkajya mbona koko birabaye ikintu cyambaho ni nuko byari Friday sha Black Friday byari Friday ako mbyikuyemo bimbona minsi yose gusa icyo umuntu yishyizemo akeshi rimwe na rimwe ubwonko bwawe bukuremera ibintu ari nibiba bitari bikurira romberejeho ariko ubwonko bwawe bugahita bukwereka ko bifitanye isano icyo gihe rero ushobora guhutura n'ibyago rwose nibyo. So rero abakunzi n'abakurikira Bwiza TV turabibutsa gukora subscribe kuri Bwiza TV kugira ngo mudufashe kuzamura ino channel. Tubibutse kandi ko byaba ari byiza cyane mu gukora subscribe munongeye ho gukora share cyane cyane ku bamaze gukora subscribe hanyuma munafashe mu gukora like nazo zimira nka like burya nazo zimira nka share yuko ze like ubuzamuye iyo channel yigira hino batangira kwereka abandi bantu ko hari undi muntu wakunze ibintu byabo bantu. Ibyo mubyongereho no kuba mwatanga comment mutubwire uko mwabyakiriye niba ubusabe bwacu cyangwa ikiganiro cyacu cyabaryoheye turabibonera muri comment. Ikindi batubwire inkuru tubaha izo arabatubwira ko hari igihe ngo tubabeshye ariko ntitujye tubeshya ntabwo twababeshya ko tubaye inkuru dukura natwe kuri tele. Ubwo rero niba batubeshya mu gihe ariko nta nubwo tubeshya twe tuba twanagenze tuzi ko harimo akenshi hari n'igihe bitangira atari byo ariko ejo bikaba baba batubwira ngo si we batubwira ngo murabeshye ariko tubaye inkuru tuzi ko hari inkuru akenshi uzanacunge umuntu uvuga ngo mwabeshye aba ari uko bitari bishyigikira uruhande rwe we ntaza ngatubwira ati jyewe nkurikije ibyo mvuga we ufite iki arakwandikira mu giswahili ngo wongo wewe akigira niko akavuga gutyo ariko ndabizi ko inkuru tubabwira za zirimo zibarye wo kumubwira ko position ya FDLR na FARDC yasenywe n'ejo yumve ndetse ngo yasenye defense nyinshi cyane nyinshi yasenye defense nyinshi cyane zari kudusoza nyinshi ariko ngo zigera ni muri eshanu zishobora kuba zirenga ari ijwi numvishe mukanya wari ufite tutari twaza kuri kamera ndumva wari playinga mukanya nitubigeraho kugira ngo bumve amarira yabo bantu bo muri coalition FARDC bari kurira bavuga bati i government yetu kabisa hi-fi nta kintu iri kudufasha. So turaza kubivugaho ariko nituba duhereye mu Rwanda ho gato tushobora kuza kuvuga ku munsi wa Rwanda Day utegerejwe this Friday tukanakomoza gato ku ijambo Perezida wa Repubulika yaraye avuze mu masengesho y'Abanyamerika aho yongeye kwibutsa ko umwe n'ubwiyunge bwagizwemo uruhare runini n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ukuvuga ngo aba victim nibo bagize uruhare kugira ngo umwe n'ubwiyunge bubeho. Hari aho yavuze yuko abakoze Jenoside bo ntacyo basabwaga ubundi icyo bagomba guhabwa cyari byari bihano bari bakeneye imbabazi n'ibihano. Noneho abari bafite icyo bagomba gukora n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi kandi koko nibyo ibyo Perezida avuga nibyo nibo bagize uruhare kuko iyo batemera kubabarira cyangwa kwemera kwakira ibyababayeho ntabwo igihugu kiba kigezeho kigeze. Sure. So ubwo turaza kuhava nyine tuhita tujya muri DRC turaza kuvuga kuri izo positions nyinshi M23 yararanye ariko tunavuge ko iramutse n'ubundi imirwano iraramutse ngo imirwano ikomeje dukanye turimo umushaki mweso na Karuba niho FARDC nabo bafatanyije bari kurasa amabombe. Yego bari kurasa amabombe. Turaza kandi no kubabwira ku Barundi nabwo ejo twari turi kuvuga ku ba ofisiye babo bapfuye ariko by'umwihariko hari ofisiye witwa Major Sindayihebura yabyiye mu Burundi yagiye muri Congo araraswa ajyanwa mu Burundi kwivuza aho kugira ngo agume mu Burundi aragaruka ngaje kurwana ku munsi w'ejo rero ntabwo yawusimbutse niho ngo yari umurwanyi cyane yari umwe mu basirikare ba CNDD-FDD ngo yari umurwanyi cyane uwo mugabo ariko nyine nawe yahuye n'abandi barwanyi baramusuhuza nyine acaho. Igisubizo ni kimwe wamuha umuntu asiga ikimwirukankana ariko ikikuri umuntu ushobora kugisiga ntabwo wagisiga nawe rero rwari rumurimo rwagushaka niba yaraje n'indege niba yaraje n'imodoka niba yaraje n'ubwato kurwara mu buzana bari rumuherekeje ngo buriya gutega tagisi narwo rugatega mamuri kumwe narwo rutegere niho narutegere pasiporo yawe niba uteresheje narwo ruba ruri muri pasiporo yarwicayemo bakamugeza aho ruzakunigira. Kuri uno mugabo hari ikibazo uza kukubaza ubu utekereza igisubizo uza kuma ndaza kukubaza cyo kimwe n'abandi ba ofisiye hari umuntu umwe nahoze mbona avuga ko aba bantu badakwiye kuririrwa wenda urumva uraza gusanga gute kandi ari abasirikare
imiryango yabo nigomba kurira ariko kuvuga ngo abantu muri rusange ngo bajya kubarira abangaba n'abasirikare nabayishe none we aje kurasa amashaza ntabwo ari amazi y'imyisha bazaniye mu bintu tuba cyangwa azaniye abo bari kurwana abazaniye nabo igisasu uwasanga nawe hari abo yakomeje niba yari umurwanyi buri hari benshi nawe yisasiye cyane agende bahure rero ni nkaho wundi rabini yavuze ko uje muri Kongo ari umwice ese nkuriya uje niba mu nta mu buragira atumuntu rabini agira ati umuntu yishe umugore we urumva umuntu arimo yakugirira umugani bano bantu rero baba ari abo kuririrwa n'imiryango yabo gusa kuko nibo bifitiye akamaro barahembwa bakagira ariko kuvuga ngo sosiyete iragira cyangwa nabandi bantu bari bashyigikiye ibyo babakora nabo ku ruhare rwabo nabo babaririra ariko ndumva nta muntu ukwiye guhatirwa kumva yuko ari oya nta nubwo ukwiye kwishimirwa urupfu rw'uyu muntu kuko nta impamvu n'imwe ariko icyo twavuga mu buryo bwiza bw'ukuri nuko uyu musirikare yaje kwica nawe abandi konyoka byica si ikibazo cyanyuronye urakizuye uyu musirikare bibiri y'ukuntu yo yavugaga iyo mwisezerano rya kera ijisho rihorerwa irindi oya ibyo si Yesu uko nabivuga nuko ndu munyamakuru nica hano ndu munyamakuru icyo navuga cyo mukuri guhari uyu yaraje kwica abandi ariko ubure wumisha akantu ucometsemo nabyo umunyamakuru utari umunyamakuru ijisho ryawererwa irindi oya nabwo sokoje ntekereza ukurekura bese banza ukuremo ingofero y'abanyamakuru wangi jewe muri kamera yanjye nuko abantu bakoroherana uko gora abantu bica ntacyo ntacyo bazageza isi ariko se noneho mu gihe akubanje akakwicira cyangwa akakwica wowe urakomeza wavuze history y'ubumwe n'ubwiyunge none ugiye kongeraho ibindi bintu uri kumbaza kandi ufite igisubizo history y'ubumwe n'ubwiyunge uransinze ikintu gihari kuri uyu musirikare wo mu Burundi nabandi nkawe urumva baje kurasa hero Vetro nta yandi mahitamo ifite nayo iri ku Rwanda iwabo baje bayisanga iwabo ikomba kubarasa rero ariko ngo yarabarashe we ku munsi w'ejo yarabarashe ariko ngo baje n'abandi nugire ngo yabarashe barekera baje barundi barakira deploy barimo n'umwicanye nyine Rabini yavugaga mu ruvugiro baze basanga Meritona irimo irabagiye kubasanganira even turabira bavuga ko iri ku Rwanda yerekeza mu majyepfo kuko nduvuga ngo ahantu yaraye muri position yarayemo ni birometero bitanu ugera hehe gera site ugera muri site kivu Ubuni site kivu ariko ugugeze Minova oya nandi hano sinzi ikintu bahita kuko harano ndaje mbirebe neza ariko ejo yafashe udusozi ejo yafashe udusozi twinshi cyane naoze mbona ngo niyo rubaya nayo bari mu marembo yayo akandi gace kitwa ngungu ari umugabo twari turi mu kiganiro na Magashi wasobanuye neza iyo ngungu ikintu ivuze nayo ngo irimo ibirombe iyo ngungu kandi ngo irimo ibigo by'amashuri ariko ntago bayifashe mvuye to ntago bayifashe ariko iri hafi ya mu marembo yayo aho bita Murambi bundi abantu bashobora kwitega ko uyu munsi ishobora kuvamo ngungu ishobora kuvamo izo zose niyo nitwa aragasozi kamwe kitwa gutera aragasozi kamwe bambwiye kagano ara kandi rugo nabonyana bita kagano ako nago ndingo gaherere ni bari muri ibyo bice bya okay mugiye dushaka tuzuze ka twa twumve uno mugabo tumve wa mu FRDC uri kubabazwa n'ukuntu ngo leta yabo nta kintu iri gukora hano nange harundi mfite nza kukumvisha wewe bari ko nuri kuvuga ukuntu urugamba rumeze neza ko bari guserebura uduce bari gufata nturamugeraho ntagara playing ntago ndi kumwumva ntago ndi kumwumva kwanza tunawasalimu kwanza wana memba wote wa grupu yetu mahali popote ambako mnapopatikana kabisa msalimike bo baada ya kuwasalimu kabisa tunawafikishia information asante mimi ni mmoja wa ikiwa resorti sawa kiroche shasha pale kusoko na frema nina huzuni kubwa sana huzuni ninayokuwa nayo ni kwa government yetu ambayo inaachilia kwetu Masisi wajambazi na kuambia ya kwamba M23 imeprogresse sana leo maskari wetu wenyewe walikuwa kwenye ariko yongeyemo imeprogresse sana na hii mabombe nyiko napigiwa kutoka mbali hakuna chochote sisi tunaenda kujikuta ya kwamba hakuna chochote chenye iko nafanya ku enemy piskile mabombe haizuia hata adui kuprogresse oh ninaweza kuinforme kwa
information ambayo tunapata kama sahi, tunaenda sikilika kama adui kabisa anakaribia Kiluku kwa sababu amekamata mlima Kabambi ya Kagano na ana progresser vers Bitonga. Akiprogresser vers Bitonga, hapo ni kusema ya kwamba anaenda kukata barabara Minova Sake. Na hiyo ni informasyo ya mzuri, ninawapasha kama vile mwanamemba wa shirika la rahia. Nikoko maana ninalalamika sana kwa government yetu, surtout maskari wenye wanaongoza 34e region militaire hapo kwa Nord Kivu, kama wanaweza kutusaidia. Wakati maskari wako wanapigana, kwa nini avio hazipandake yulu kwenda kusaidia maskari wetu? Wakati hawapigane njo unaona maavio zinafanya mavae vye, ijapokuwa wakati walikuwa wanahitaji maavio ni wakati wako wanapigana. Na waskari wanapigana kuanzia usubuhi mpaka magharibi, hapa hawapate renfort. Mtu hawezi kupigana kuanzia usubuhi mpaka magharibi na hapa ya mureleve eti ule mtu ataweza vita. Mnapigania nini rafiki? Askari wetu tumekwisha kuwauliza, kuni kitu gani kinaacha vita hamuweze vita? Ni wanapigana kuanzia asubuhi mpaka magharibi, hawatapata renfort ya kuwasaidia purke wengine waendeleshe vita. Ni nguvu haziaisha. Vraiment tunaregrete sana na tunawapasha wakuu viongozi watuambie kwa kweli, grupe munisaidie, munitumie hiyo audio mu magrupe zingine. Tunaambia wakuu viongozi watuambie kwa kweli kama balishaka ujisha Nord Kivu ao mwitronso shasha Minova, muko wakimbizi mingi sana kutoka Karuba, kutoka kumilima ya pale yulu ya Kiluku kule kote Makagano muremure Kagano. Wakimbizi wanajaa wengi sana. Na wakati sasa tena M23 inataka kukamata ile nafasi, wale wakimbizi tena wenye wanayala mwili tronzo watakimbilia wapi? Manake ni kusema ya kwamba wale wakimbizi wote, ile population yote inataka kwenda kukufa. Ndio kwa maana tunalalamika tena sana. Tena tunalalamika tena sana. Mtuambilie guvernema yetu kama balishaka kutuujisha, kama balishaka gawana, balishaka gavula hii inchi mara moya, batu hakikishie olie population endelea kukufa, batuambie ya kwamba wana tushaka gavula hii inchi. Mtura ya tia ise mwagurishe noro kivu byageze gute murayiga mwarayigabuye uyu ngo urumva ko ari agency M23 na agency M23 ariko ari gutanga makuru atabizi nayo turafatanya ariko arababaye cyane ati kubera iki tibagusirikire bacu ntacyo bashoboye ntacyo bakora indege ziraho ziri gukora karasisi nkaho ziri kwikorera karasisi ngo kujyaho zirase ngo ati abakimbizi ariko hari kuri bakimbizi ari ikibazo none nibajije wanakimbiria nini lakini wanakimbiria nini M23 harubwo ijya ku none se ni M23 ariko barahunga sha urumva barahunga izo sharing nibyo sharing nibyo bisasa byose ariko gicyo nzi nuko abagumye aho yembe barabizi ko M23 iri nta kibatwara abatayumva rero nibo bari guhunga ni nabo ari gutabariza abafite imiryango yabo irimo zabaza rero niki baravuga bati abana bacu bagiye muri Wazarendo birirwa barya inka z'abatutsi birirwa badusahurira ibyiza nuko twahitamo tugacaho. So urumva rero abantu bafite challenge bavanzwe n'ibintu byinshi, hariyo za FDLR ibibazo kiraya kitwa Wazarendo bose biyambisize ibyaha. So rero abantu baravuga ati reka duhunge tugende, ariko uyu muntu ibyavuga birumvikana nibyavuga nyine arashira icyasha kuri leta yabo n'abafatanya bikorwa bayo nta kintu bari gukora mu byukuri ubwinshi bwabo bwabaye bwabo ro gutegeka ariko mise ashize ashoka ramagaye ntuza amakuru ava wa mugani ya motari ngo ashoka ramagaye bitira ngo amubwira ati nyamwe ngo yahamagaye perezida wa Angola amubwira ngo bamufashe bya bindi yakanaga bamufashe hanyuma ngo perezida Angola amubwira ati reka bishoboka je warakubiswe waraneshejwe shaka uburyo uca bugufi wemere imishyikirano kabisa. Undi rero twavugaga ko twibaza niba yaba yifite ya bisimwe byarangiye yifite
yakunyiza kugira ko yizo yamamaga anije yizo kumamagara mubwira ati zo mbunda muziduheze mwafashe ati turahukora izina rya terrorist araka ati kandi oya ni mutabyumva ati turabashyira icyo cyasha nyine cyo kwitwa terrorist nyine yagumya kubakanga ngo yaramamaga mubwira ati rwose kweri waretse tukareka kuko abaturage bashize ko abantu barimo bahunga tugahagarika intambara tukareka kurwana mugashyira intwaro hasi tukumbi ko ndaramubwira ati se ubwo niko bivuga ngo ndaramutaravuganye n'amakuru ko mutaravuga eh amakuru ya mutari ndabizi ko bayaje ndakamubwira ati se ngo bisimwasho ko mbwira ati rero giye si gifata icyemezo reka tuze kuvugana n'abandi bantu bose kandi ibyaba byiza nuko wabitwohereza mu nyandiko ko yamushyizemo akantu katari keza ibyo wabitwohereza mu nyandiko nyine ukabitubwira ariko urumva aracyabitekereza yarimo amubwira ati tise urumvikana na terrorist ibyo bindi bya yavuga ngo na terrorist urumva ibyo ari byo byose bari kubibona barabona ko imisada yose yaje nta kintu iri gufasha Sadek iri hariya ariye ejo mwabaze ni Bosco niwe wahoze ari kubisobanura ngo South Africa baravuze ngo twese dukoresha indege mwoza renda ari kuvuga ngo zirimo zirakora karasisi mu kirere nta kintu zikora hanyuma abatanzania bo ngo bazajya bakoresha atirari yabo nayo ngo niyo gutera bari gutinya ahantu hereka abatanzania yiga Sadek yatangiye gutinya ni namakuru mashya ushobora no wenda yatangiye no gusakara Sadek irimo iravuga ngo babanze bakoremo wazarendo nabibonye nigeze kubona n'ubwo abanye banze ngo mishaka banze bakoremo wazarendo ibone kuba yarwana kandi biragoye rero none leta yemera wazarendo cyane cyane guverinoma reka naye kuvuga FARDC yo sinzi uko ifata wazarendo nahoze mbona barimo no gutikagurana cyagiye babajugunya mu modoka babaze kubica ba FARDC bisha wazarendo n'ikimenyetso cy'uko bo bashobora kuba batabumva ariko guverinoma ihedinzwe na Tshisekedi bo bemera wazarendo ngo ni abapatriote baje ni resista abantu kabisa hari nubwo yigize kuvuga Tshisekedi ko ngo imikorere wazarendo irusha FARDC noza kwiyemeza ibarusha kwiyemeza kuko ngo yo ifite gahunda irenze ya FARDC le patriotisme bwo biragoye ko bayireka nibwo biraza kurangira ahubwo wenda ubwo ngubwo nicyo nakubaza ubwo biraza kurangira South Africa yongeye ikazinga ibikoresho ko wazarendo kuko kwitandukanya nayo biraza kugorana nyine icyo nicyo kibazo niyo challenge hari ariko Sadek kubivuga ko bagomba kureka wazarendo nuko yakubiswe irabona se wazarendo ari iri kwikubita rega barakubise nabo barakubiswe abatanzania n'abantu n'abasabuza Afrika barakubiswe bavuga ati ibintu tuzabivuga ariko ntabwo bakunda gutakaza barashaka ibisirikare byamaze kwibaka byamaze kuba professional gutakaza umusirikare umwe cyari ikintu gikomeye cyane bavuga bati yo nagiye abari intambara nibyo biyatereho zambwira ati bariya ntabwo bazi infantry kandi kuri infantry niwo mahome abatutsi b'i Burundi ibindi zine information ariko icyo nshaka kukubwira ni iki nuvuga ngo Sadek ngirimira sabati nyamuneke ziwazarendo muzitujyana zidukura impande yacu zikure hano ariko ntabwo biri bwemere pe reka wenda tubitegereze turebe ariko icyo nakubwira cyo biraza kugorana kuko wazarendo uburyo leta yifata birarenze bitewe gutembera amata yo turayafite igize amata uzagura igize ruko ka video kabanje akagodi ukabanje ahantu hose nzaba ndi kunyura naba ndi hano muri za kicanga uyu ni ubari akumbuza niko nubundi same niba arimo akumbuza uriya arimo akumbuza abantu nyine ngo zakagano singise video ngiyi video yaba ya 26 oya iyo ni ya kera ini ya postinze ni ya kera y'inka so urumva rero ahangaha Sadek na FARDC ubundi bara ejo barahababariye pe kwanza nta ni minsi ngenda abona baragira muri infantry mu rugamba rwo kubutaka MVT irababaza cyane kandi ntago babyemera ntago bemera ko gutsindwa rero ibyo ari byo byose uko biteye ukurikije uduce wenda MVT yafasha ibyo duhise tujyaho urabona ko MVT hari ibice bibiri ushobora kukubanariza ko biri mu mboni zayo mu bice ubundi rubaya iri mu maso ya MVT iri mu maso ya MVT nabwo hanyuma CD Kivu MVT kari kuyinjiramo na Sake byose
unarebye noneho urebe udusozi yafashije afashe ahitwa ngo rucika humure rwiririza kagano ku nyenyeri ku majagi kazinga ruzinga makondero ahose nyine barabo yose yari amatware y'abafarides y'abafarides urumva na za FDLR zazirimo ariko nabonye na buri ngoma na wagira gute abyemeza utwo dusozi ko badufasha nawe ari kubyemeza muri ntuzamaze gukora muri aka kanya gashize ari byari byo byose ukurikije rero uko kuntu biteye yirubaya uyu munsi shobwo ntago nzi simpamya ko bari bwemere rubaye mu Venezuela nifata na mata y'umwana arabagiye ntago bari bwemere na mata y'umwana arabagiye yaraza kwisurana kabisa na mata y'umwana arabagiye ko rubaya niho ngo bivuga ko noza bari ya kisekedi no haniyo diru yahaye abasahuza na n'uburundi ati mwebwe mu rwane rubaye kukuro bizi ko ni koruta n'umujyi wa koruta n'ahantu hari ubucukuzi buri ni ville minerale sibyo yo uwo mujyi w'amabuye w'ubucukuzi urumva bawicayemo abarundi bawubyaza umusaruro ndetse na South Africa ni ugeramo yawubyaza umusaruro nibyo rero FDLR ako subundi bari abantu bo bazahuza ubundi mu gihe bagifite ntuza yirubaya tuka tuvuge ko Venture itayifashe ikiri mu kuko byavugaga ko ubundi yari amatware FDLR na FARDC iyo gahunda Tshisekedi yakoze yo kuyemerera abasadeki ubundi abo bantu bo bazabyemera aba FARDC n'aba FDLR none se kubananiwe bakora iki rega ubyari ni ngubuze inda ubuze ndayicumuye kandi ngo uhiriye muzu ntadapfunda ntadapfundimi nta yindi choice bafite nawe buri yarababwiye ati murabona rero ko bibananiye ariko subundi uretse kubeshya bunda ravuna ibibananiye ari ibiki kandi bari abantu ngiye hari n'igihe mbana nabumva abafardc none se reka tuvuge nk'abawazarenda buriya reka nkwereke mike ari ibintu tureba tukabirenza ingohe kandi bishobora kuba bifite meaning hari akavideo nahoze mbona nigize kubona nagaruye munsi kari karimo abantu z'aba FARDC cyangwa se abawazarendo bari kwica umuturage ababwira turangishesha na kanyuka confirme ko kagano bayifashe kagano rero imininze byinshi kagano imininze byinshi kagano buretse turebe kagano imininze byinshi cyane muri aho bageze muri urugamba bari gatuze tuyishake ku ikarita ubundi kagano kwanze kagana ariko ino video nubwo mbwiye ngo ni ya kera nabonye irimo ikintu cyitwa oya abo basore bagaragaza ni abakera bari bageze za mushaki ndakeka aho ngaho ariko nyine urabona ko nayo itoshye masisi yose kweri imeze neza ubundi masisi ni muri Edeni ne masisi ubundi niyo wavuga ati ni Edeni pe masisi ni Edeni rwose hanahantu wabona wakunda ubanza ari impamvu abantu bose baba babyiganira ariko kagano rwose ni umusozi ngo ufite icyo uvuze umushe ko ndara mutajya avuze ngo manga kagano imenda ngo bakimbizi shobora no kubituwe n'abantu benshi kagano irabifite icyo ivuze kuri kuko baravuga ati kuyigeramo barakata umuhanda wa Minova Sake noneho urumva kagano niba yijya barabakontrola ahantu hanini cyane ikarita ndi kureba hano ndabona itari bitinyereka kagano hari imisozi itiranwa ni murugo hari kagano yo muri Nyamasheke urayizi ndayizi niwe mbanje kubona mbere ntago ndi kwibona neza iyi kagano ariko ikizwi icyo nuko Eventura irimo ihakontorora ariko Sake ni uruzi Sake ni mujime na ahantu hari nuza ni centre ako ngungu nini uzi ko kagano ishobora kuba iri muri ngungu right ishobora nayo kuba ibarirwa muri ngungu Karambi Kanigi Mindi Rushebeshi nayo nahoze mbona bayivuga Rushebeshi nayo ibaho FDLR kandi rero nabo bashobora kuba barayifashe cyangwa yabaye imirwano hari ubwo byashoboka Garuba ariko Eventura yarabatangatanze twere hari igihe ureba agace urebye nko ku ikarita ukabona iyo nkungu ukabona ni domuf n'akantu katoya ngungu yo azi ahubwo je nibaza nicyo abantu barimo bakora nose Eventura yabatangatanze kera nzabaza mu diyeteri impamvu yo Eventura ikora bino bintu none icyo nzamubaza kitajya basigira inzira aba bantu
kandi yarambiye yuko mu rugamba ngo gusiga inzira ari ngombwa naho ngundi umwanzi ashobora kuza yagusaranye eventu wayo ifungira mika ugazanga ubwinyagambiriro burabuze reba nk'ubu ngubu kuri akuntu mwamubwira goma igende ifungwa ifungwa ndabona abantu barimo batazamira abasazise bakatoromboka zamubona kandi uyu munsi nshobora kubimubaza munsi se ntarahari bakora iki se kandi bafite bakubwira leta irabwira ko umutekano hari iri kubazanira Sadeke iri kubazanira ingabo nyinshi cyane ntacyo bakora abaturage bafite icyizere muri leta so ibyo bavugaga n'ubutumwa bwa biri ngoma nibwo bari wabusomye biduce bafashe nyine ubundi twebwe tuba dutanze official information ko zivuye ku muvugizi nizo zo official tuba tuzifite dufite amakuru yacu byo twabibabwiye gusa biri ngoma wenda nadukundira muri iminsi azatuvugisha ariko karentira arandika ko uduce baribeye cyangwa se bakuye mu maboko ya FARDC turi gukontrolwa na Ventura harimo Rushago Majagi Kabashumba Kazinga na Kagana ariko uri kubona ukuntu no mazina ari amanyarwanda bano hantu kweri koko nkamara utuduce ko kubanza utuduce banza abazungu aribo baduteje ibibazo kuva kera aba bakongo rehubwo banze cyababayeho meki babonye ari uduce turi mu butunzi bashaka kurya bonyine banga gusangira nabo batavuga ururimi rumwe ariko ududuce ururimi rw'abaturage baturimo namazina twitwa uko kubona yuko ikatwa ry'imipaka iyo ritabaho utuduce twari turi ku Rwanda bidafite ubundi byakabaye byitwa amazina nka za Kinshasa Lubumbashi ibyo nibyo wumva bitari ibinyarwanda nyine Katanga Kasai ibyo niyo amazina wumva ukavuga ati ibyo ngibyo nta bunyarwanda bugiye burimo ariko aya mazina y'ahantu koko ibintu bifitanye isano n'u Rwanda ibyo umukuru w'igihugu ajya avuga yuko ibi ngibi ari ibibazo bya biri historique bifite ishingiro so twavuga noneho kuri ino nkuru y'abantu y'abarundi nabo baba ofisiye baba bakomeje gutakariza hano yego twayivuga nta kibazo twayivugaho kugira tugende tujya ku musozo inkuru abantu bashobora no kuyibona kuri bwiza.com iravuga ko umutwe wa Ventura kwa gatatu tariki ya 31 ubwo ni ku munsi w'ejo ejo bundi wivuganye Major Sindayihebura Adrien numwe mu basirikare bakuru b'Burundi Burundi bukaba bwari bwaramwohereje muri Congo nyine muri ya amasezerano ari hagati ya Neva na Tshisekedi amasezerano rimwe bemera ubundi bakabyanga arubiza ariko ko nubwo yigize kwemera ku mukiganiro n'abanyamakuru hari igihe kigera ukumva nanone bari kuvuga yuko ntabari bari babikonfirima neza ejo muri nsinzi umunyepolitike nahoze mbona abo Burundi avuga ngo Barundi baba bariyo ngo naba redi itabara ngo nibo wazi wabona ari uko nyine ibindi byasinywe na perezida ngo Barundi bazwi bari muri Congo ni redi itabara rero navuze ino nguyu neva nawe amufata ari kuvuga ngo redi itabara iri muri Congo kandi we yaravuze ko iri mu Rwanda so abaho kwinyuranyuranamo kwabo muri ibyo bavuga yego so amakuru rero akavuga ko uyu musirikare yiciwe muri territoire ya Masisi akaba haraniciwe abandi basirikare benshi bari kumwe nawe uyu Major Sindayihebura akaba yariyongeraga ku bandi basirikare b'Abarundi barimo na ba ofisiye bakuru Ventura yari imaze iminsi n'ubundi igenda yivugana amakuru akavuga ko uyu Sindayihebura bakundaga kumwita Rukambo ngo garuka kabiri nibyo bende twavugaga garuka kabiri aje mu burasirazuba bwa DRC kwera yuko mu kwezi kwa 12 yari yarakomeretse ajya kwivuriza ibujumbura nyuma aragaruka bikavugwa ko rero ubwo yararwaye ngo umugaba w'ingabo z'u Burundi ni General Prime Niyon Ngabo ngo yaramusuye aramushimira kubwitange ureba wabona iyo morale yamuhaye kuri Major Gasurwa na General yaravuze ati mu General yageze ahangaha yanshimiye reka ngereye buriya nzavayo wenda bamakandi kanyenyeri reka nsubireyo ari yanda rero asubirayo niba ari taxi yateze niba ari indege yuriye n'urupfururira ruti nayo rwarabyanye reka ubuke ko aba urumva nk'umusirikare mukuru ko ni kamanda mukuru ashobora kuba yobeye nka batayo amakuru akanavuga ko ngo yarindwaga mubi ubwo yari umurwanyi cyane so kuba ayowe batayo yagombaga kumva yuko yumvaga ko nyine batayo yiwe nta wundi wabo yiyo yatariyo ngo nyine gusubirayo kwiwe
nyundi nta urusimuka rwamubonye ariko wenda nabyo twana bivuga munsi wari uyu nguyu ubwo uko byamugendekeye byo biroza byiyongera ku bandi benshi abarundi bakomeje gutakarira hariya benshi cyane uvuga ngo isigaye cyo Burundi muri rusange hariya cyarakubititse noneho wongereho uko iki gisirikare cyangwa nabandi basirikare bose ubu ngubu bagize gute bari mu kazinga yemba nibaza n'abasirikare kuza kwirunda muri Kivu ya Majyaruguru bari kuzayo bari mu kazinga ari kujya hehe nanese ko umusirikare umusirikare uza nge banza bakona banatari n'abasirikare ntanjye umusivili ndimo ndabona ko n'undi barimo nimbonera ko oya yabasahuza yaba abarundi yabarundi ni gute umusirikare ashobora kuzana atazakora wisdom icyo ni kibazo utazabona ubuhungiro nuvuga ngo wowe nta hantu nta kantu na gato uri kuza mwizinga muduza mu kirwa mu kiyaga kiri bagiye tubare ko bari mu kuzuka mu kibaya ku misozi hari bari hagati mu kiyaga barako bari hagati mu kiyaga kitariho ubwato nabwo aba bantu ntibaje abasirikare niki kuri umuntu ashobora kuza deployment ngo sadeke ngo bari kuza ngo muri go baraza muri go ngo wambwiye ngo baba bararekinze aba bantu barashukwa miki wenda ahubwo nizo bameze nk'abarozwe bose nta muntu umwe nzimbona ko ari ugutekereza kuvuga uti ese ndi kujya ahantu ashobora kuzabona ubwinyegambiro nibura nge ntekereza ko ntanjye w'umusivili ndimo ndari nkabona sinshobora gukora ayo makosa yo kuba najya mu mujyi wa Goma ziko ntafite aho gusohokera goma nawe wayihabye uri umusivili nawe nayijyaho gute bo rero ntagaruka babibara baravuga yuko bagomba kujya bakaba ariho bahera basubiza imbere hirya ukibaza umugani meki n'icyo kibazo ajya mbaza ati yageze aho ngaho ngo babishaka uburyo bari baje bavuga bati tuzayisundikira ngaha so meki reka tujye gushaka ukuntu dusoza ariko wenda dusige nkubajije iki kibazo urabona ko n'uyu munsi mirwaniramutse ndashaka kukubaza urabona M23 ifite mu maboko yayo kuba yafata Rubaya n'uyuva ndakubwira kandi gacye Rubaya kwanze reka ndakubwira Rubaya sake Rubaya na sake aho ni naha hose rihakeneye ngiye mbona hakeneye ntago mbizi niba hakeneye muri opinion yanjye nayo kubwiye kesh kuva kera M23 sake Rubaya irahakeneye ihakeneye ite rero uburyo yakeneyemo ihakeneye nk'ahantu igomba gufunga umunwa abantu baza kwitegura n'ukora kunda n'umuntu cyane inda yo yayikozeho ubwo yari isigaje umuntu isigaje ku munwa urumva yamaze kugera mu ijosi isigaje kugera ku munwa gafunga aho bakura umutamiro aho ni mu Rubaya nibyo aho neva na South Africa bateze ko bagomba gukura ibuye bazishyurwa igihe bazaba batsinze M23 na Tanzania hanyuma igasigara none igira gute iba inifata umujyi wa Sake nubwo benshi bavanga nifata umujyi wa Sake ngindeza kwirasa zakwirasa zitese ubundi se nimuzo muzare ndavuga ko ziri mu karasisi rega muri ya rwamuzare ndo nuko ntafite uko umusubiza ngo nuko ngo muri Sake ari mu kibaya se hari kibaya kirenze kibumba azaje kumva ibiganiro bya Viateri wirimo nabo bafite ubwoba bwo bari bumuraserega rwese wese umuntu cyane iyo ndege bavuga ngo ngizaza kubarasa ntabwo uzazigurutsa nawe abuyobewe yuko bana yimuhanuramo izajya gufata uwo mugi iyobewe ayo macenga yose arimo kushobora gukoreshwaho indege none se ubwo bazana indege noneho bakarasa mu mugi niba Sake ari umugi bazana indege yo kurasa mu mugi bananze kwirasisha mu cyaro kuvuga ngo ahangaha niho itureba ukavuga uti M23 pe ifite diru nziza niramuka ifashe Rubaya igafata Sake kukwereka already bituvuga iri kwerekera amajyepfo niba abantu babireba neza niba bakubwira ko iri mu bimetero bitanu ugera mu majyepfo kugira ngo ugere mu majyepfo bimetero bitanu ni ahantu hangana gute se ku musirikare bimetero bitanu n'amaguru bajyayo ibirometero bitanu ni nko kuva reka tubibarira ahantu abantu babibona nko kuva mu mujyi hariya kwa Rubangura nako hariya kuri gare ukajya wenda ukajya nka Kacyiru
Kachiru suko hose kure. Kachiru ni. Ibirometro bitanu wewe bibara gutyo wenda. Ibyo kituzi cyo abantu babizi ni ibirometro bitanu ni bice cyane. Rero kuvuga ngo intambara ndayibonaje nkerekereza mu majepfo kandi nkayibona ko imetro byanga byakunda ishobora kuzaniga noneho burundu n'isahane ikayikuraho burundu igasigara naho kwihanganye n'ibindi kandi iramuka ifunze site kivu iri kujya gushaka iyi none se ntikeneye kukuribera nabo muri site kivu ariko sumugana alliance freve congo kiteye alliance freve congo irimo natwirwano bagomba no kuyofera twirwano ko ingabo z'ubundi ziri kuzamuka zijya kugira gute kubarasa bari bazirasa eh urabyumva rero ko bitoroshye Chisekedi we mipango gani? Yu mipango gani? Na uzi chari kupanga, riko na wache ni azirigwa no kujanga gabri hali ya. Na ya na mipango lakini. Ninole. Msije mukamudharau kama hivo tu. Na washu wakwa fiti bjari wala panga, riko bjari vyo vyose. Uko bimeze kurungu bibiri kugaragara kurugamba nuko. Yu monsi changwa kufwezo. Emu venitruwa yonje yeku. Ngele kako ifiti mbaraga. Ifata duce twinshi atatekerezaga ko ishobora gufata buri munsi yo bitwa imureka ko ifite imbaraga nubwo afite ibikoresho afite izo ndege BM bifaru afite yewunda binini afite abasirikare benshi M23 abari bake ariko banze M23 bimwe muri bifaru yarabifasha sinzi harya ni uyu mugabo twa mubazanye ndo twabyumvanaga ngo ngiri gukoresha atirari nayo urumva ngiri kubarohereza amabombe none se ifasha ibingana gute barayize ni oya imwe turafasha reba muri muntambara zo mu bwiza urebe muri kicanga urebe harahoze ikigenda ifata iminyago barohereza nayo ikohereza none se yo byawe ni ngo nyina ntagumvaga abantu bayicyurira bacyurira faredese kuri Twitter nyina wundi nabo byara umuhungu ubwo rero nabo ni kimwe kimwe ariko drone yo ntigifata drone nago ifata kuko pilot wayo ni wari pilot ni software abari kuri tele abari yibereye ahantu ni software yakereka bafashe binjiye mu software bakayubye kuko nayo kandi ukuyoga wayifata ariko nabwo ntiwafite nuza control room yayo nabwo iyo wende uyifashe ukabasha no kuyifata control room se izo ngizo ni kikizo zimeze nka mobile drone ni drone nyine ninde zimeze nka mobile abari ntoya ni nko gufata case gusa ku computer urabona muri TV bajya gukora nka za broadcasting live uburyo ushobora kujyana uza ma telecast ukayizana hano ukayiterekana kandi ukayereza kuri TV station so drone rero nayo ntabirenze nta ma software tu iki gikoresheje bari bari gukoresha kitabashe gutanga iyo ni BM iyo BM ingireka abari yo mbereka nsoza ni BM ni ni ntoza nta ya ni BM cyangwa iyo ni ntoza ni yantu ya katiyusha katiyusha iri ku kimodoka nayo hari giye bashyira imodoka nayo hari giye bashyira abonye ko mu bara buhari giye bashyira ku modoka ya Land Cruiser yego ishigisho akaba mugana ikatiyusha ko ndabona gifite ya minwa 12 so reka tunyuremo mu gusuza abakunzi ba Bwiza TV dusoza ikiganiro ibyo ari byose cyo twababwira nuko kugeza ubu ngubu uko byifashe imirwano irakomeje ariko M23 yamaze kulibera ibice bitandukanye kandi hari imirwano iri kwerekeza donc mu duce tw'ingenzi turimo Rubaya na Sake na Ngungu no duce twose turi mu mboni za M23 anytime dushobora kumva ya dufashe cyangwa se tukumva ibintu bihindukiye muri utwo duce tukivanamo abo dusuhuza rero turasuhuza nabwo bakeya tuzuza bake andi makuru baraza kuyabona mu ruvugiro n'ibindi biganiro ariko hari ikintu nibagiwe cyaca no yawe kona bonye abantu batayibonye ntago mujye mubona ko hari ubusesenguzi bw'umwimerere ntago cyangwa babonye ibyo ukora kuri bwiza ari byo bizima nabonye abantu batari kuyivisitinga cyane bishoboke ko bavuze bati Meki yari geziwe ari boroka cyane ntago ni boroka ko ntago bitekerezo abaza nabo ngo bakeneye kubyumva ntago rege ko ngo abantu bose bashaka kuza baba kuri bwiza bashaka kuza singa ko nabo kuri bwiza batari kubamba ndi kubibutsa ngo hariho ibindi biganiro nk'ubu ngubu uburyo ndi kubivugamo nk'ubu ngubu hano wakoraga nk'umunyamakuru hari uraza gukora nka opinioni what uraza gukora nk'umuntu utanga opinion yawe uraza kuvuga uko ubyumva hano waruri gukora nk'umunyamakuru
kakabazo nigize kukubaza mu kiganiro nkubwira ngo ukuye mu mwambaro w'ubunyamakuru hari urazo kukura uvuge nk'umuturage utanga igitekerezo ndanavuga ho umusesenguzi usesenguzi uko byumva rero abantu muyirebe ipininze kuri iki kiganiro no kubindi biganiro byinshi biriho mushobora kuyijyaho nayo mukayisura hanyuma mukagira uko mukomeza kumva ibiganiro bya Miki ndetse mukagira na comment mu bitangaho hanyuma reka nsuhuze Damien Nkaka nibemereyeho mite nshyiraho uyu bamwita yitwa ngo niba ari Jomba Jomba 24 shirika niyo nkuru ndamusuhuje nsuhuze Singleto Joseph nsuhuze Epimark Kaitare nasuhuza Nibizi Celestite nsuhuze kandi Habyarimana Francois nsuhuze Nizeyimana Jean ndasuhuza kandi uyu bita ngo ni Mizerwa The White Sand hanyuma nshyireho uyu bita Suzanne Generation ariko ko namubuze yagiye ashobora kwenda watanze agatego Suza wagiye koko so reka nshyireho n'uyu bita Rashera nshyireho uyu bita Modeste Musa ndashyiraho kandi n'uyu bita Mugwaneza Inosa nshyireho na ngo ni MH n'uwo Mahoro Cyprien abantu bashya kweri na Mugisha wanyu bose ndabasuhuje nawe harabusuhuza wibuka mu mutwe so nasuhuza abantu bakiye wenda bandi turaza kubavuga barebaho mu ruhugiro nasuhuza nka Marigoreti Mabirisi Patriot nasuhuza Kayitesi muri Ottawa suhuza Rashidi asuhuza Habyarimana Francois Karangwa Epiphany ndumva bagije abandi wenda twaza kubagarukaho tunareba na comment zawe okay turabashimiye cyane rero mwakoze gukurikira iki kiganiro ubwisango ni mu biganiro bitaha bya Bwiza TV mwe mukomeze gukurikira Bwiza TV mukora subscribe mukore share mutange comment mutere n'inkunga Bwiza TV kugira ngo iyi studio yuzure vuba murabona ko dukomeje gutira ariko biri hafi gutungana nge nitwa Shadrack Niyonsenga so nge ndi Meki Kayiranga ngiri bihe byiza.